Nshuti mukunze kunkurikira kuri YouTube, nitwa Jean Désiré Hewlett Ntawiniga, nishimiye kongera kuganira namwe uyu munsi wa none kandi mbasuhuza bamwe muri mwebwe ndanabakumbuye cyane cyane ko iyi channel iramaze iminsi itari gukora muzi ko mwaka ushize twe twagize ibibazo byo kubura content n'aba subscribers benshi bageze ku 4,000 nabuze content bituma video zitongera kuboneka kuri channel yanjye, ariko ubu nagarutse rero ndahari. Ndabasaba yuko muza gukora subscribe, n'iyanzogera nayo muze kuza kuyikandaho ukande na like, kuko iyanzogera yikanze bituma ubona notification video nshyashya ije ubasha kuyibona mu buryo bwihuse, urabimenya ukabasha kudukurikira nkuko bisanzwe. So uyu munsi rero je kuganira namwe ku kintu kijyanye n'ikintu maze iminsi ndi kubona mu gitondo. Nkunze gukora sport, ndi kwirukanka cyangwa se ndi kugenda n'amaguru. Hari ijambo abantu bakora sport, abantu bakora sport bakunze guhuriraho rikanezeza. Nanjye ubwanjye njya nkunda kuvuga iryo jambo, ariko iryo jambo naribwiwe kenshi, ndagira ngo noneho byatumye ndivanamo icyigisho. Iyo umuntu ari gukora sport, niyo waba uri kumanuka abandi bari kuzamuka, cyangwa se uri kuzamuka abandi bari kumanuka, ujya kumva umuntu ntimuziranye, ntaho yakubonye cyangwa se aranakuzi, no mu modoka ye ko akubwira iryo jambo. Ujya kumva umuntu arakubwiye ngo courage, courage, komera. Abandi kumva arakubwiye ngo esprit. Hari umuhungu umunsi mu gitondo rwose ahantu naciye arambwira ngo esprit boss, atigira esprit. Iyo umuntu akubwiye gutyo rero uri kwirukanka, uba akenshi uri gukora sport ubunaniwe, ariko iyo wumvise umuntu aguhaye ijambo rigukomeza, wongera umuvuduko, wongera imbaraga, ntabwo ucika intege. Ntabwo ari kimwe n'uko umuntu yagutera amabuye cyangwa se yaguhamagara amazina atari meza uhita ucika intege. Iyi si rero dutuyemo, iyi si tubayemo, biragoye my friend. Abantu ukora umushinga, ushaka kugira ahantu ugera, utangira urugendo, n'abantu bakeya bakubwira ngo komera, ndi kumwe nawe, courage, esprit, gira imbaraga, komereza aho ngaho. Ahubwo abaguca intege usanga bari bo benshi. Ugiye ubishinga rero nta kintu na kimwe wazageraho. Ndagira ngo riri jambo uyu munsi ndibaganirizeho muri make yatugendeye ku byanditswe byera tubona mu ijambo ry'Imana, kugira ngo ube umuntu ubasha gukomeza abandi. None se bimaze iki? Isi ifite abantu baca abandi intege, bubwa ni benshi cyane pe. None se kubongera wongera uwo mubare nta kintu byaba bimaze, ahubwo va mu mubare w'ikivunge cy'urucantege, kivuga nabi, kibona ibintu nabi, ahubwo winjire mu mubare wabo ngabo bakeya. Nifuza ko waba benshi bifuriza abandi byiza, bababwira ngo komera, ndi kumwe nawe. Nkuko wa wundi uri muri sport ahura n'umuntu utanamuzi, akamupepera, akamubwira neza ijambo rimukomeza, rikamusubizamo imbaraga, kuko aba yataye energy nyinshi. Gusa aho byantunguye n'ejo bundi nindi muri sport, ngeze ari ku Kacyiru iruhande rwa ambassade ya Libya, suhuza umugabo nitwari tuzaranye bien sûr, none musuhuje ndamyani courage, anyuka nabi, yanga kunsubiza, mbona aritotombye, ngo ndamusuhuriza iki. Nawe nase uyu mugabo niba yari yashwanye n'umugore we, niba yari yaburaye, niba yari yaraye bamuraje mu igaraje, simbizi. Gusa nuko natambutse mbabaye, ntacyo nongeye kuvugana nawe, kuko nundi ntabwo twari tuziranye, kwari kumukomeza nkuko nabonaga akora sport nkuko sanzwe mbikora, nkuko sanzwe ntambuka ku ruhande nkabona babadamu bakubura ku muhanda, nkababwira ni courage, mukora akazi keza, akamwenyura. Waba ufite akantu ko kamutera akanezerwa, waba utagafite burya no kumwenyurira umuntu, kumubwira neza burya bimusubizamo imbaraga. Ariko nageze imbere nako gahinda mbabaye ndi muri sport, ikintu cyanejeje nuko nongeye gusubizwamo intege. Nese mpura n'abantu batanu, none bose bampeperera rimwe, barambwa ati komera. None abantu iyo bari bazi ko mpuye n'umuntu maze kumbwira nabi, ntago bakumva uburyo bangiriye neza. Numvise ngize imbaraga, bituma nongera kwirukanka nezerewe. So mu buzima rero bw'uyu munsi, ubuzima bwa ducamo bwa buri munsi, umuntu abakeneye abantu bamusubizamwo imbaraga. Hari amagambo ari mu gitabo cya kabiri cy'Abami, ndagira ngo tuyasome twihuse. Abami ba kabiri ibice 2,
reka tuhasome Abami ba kabiri ibice bibiri. Hano tuhabona inkuru uhereye ku murongo wa mbere kugeza ku wa 18. Ni inkuru ya Eliya atandukana na Elisa. Bombi bari abahanuzi, ariko Eliya yaragiye kuva muri ubu buzima, yaciye ahantu rero hagiye hatandukanye. Elisa agenda amukurikira. Babanje guca ahantu bita Gilugari, barahava, baza kugera ahantu bita i Beteli, nabo barahava, baza kugera i Yeriko, baza kurangiriza urugendo rwabo kuri Yorodani. Eliya aza kujyanwa rero mu igare ry'umuriro, Elisa aba ari usigara wenyine. Elisa bigeze ku murongo wa 19 ariho ngira ngo mbasomere, hari inkuru ihari babwira ukuntu byagenze. Ku murongo wa 19 Bibiliya iravuga ngo bukeye abanyamudugudu baho babwira Elisa bati, dore uyu mudugudu uburyo uri heza nk'uko bireba databuja, ariko amazi yaho ni mabi, kandi muri iki gihugu imyaka irarumba. Murongo wa 20 aravuga ati, nimunzanire imperezo nshya muyishyiremo umunyu. Nuko barayimuzanira. Arasohoka ajya ku isoko y'amazi, amishamo umunyu, aravuga ati, Uwiteka aravuze ngo ahumanuye aya mazi, ntabwo azongera kwicana cyangwa kurumbya. Umurongo wa 22 nuko amazi arahumanuka na bugingo n'ubu, nk'uko Elisa yavuze. Ngo bukeye avayo ajya i Beteli. Aho niho nshaka gushimangira. Akiri mu nzira azamuka, haza abahungu bavuye mu mudugudu, baramuseka, baramubwira bati, zamuka wa munyaruhara we, zamuka wa munyaruhara we. Arakebuka arabareba, abavuma mu izina ry'Uwiteka. Nuko haza idubu ebyiri z'ingore zivuye mu ishyamba, zitemagura abahungu 42 bo muri bo. Arahava ajya i Karumeli, avayo asubira i Samariya. Reka mbivuge neza. Eliya ajyanywe mu ijuru, asigaranye umwitero we, usigaranye Elisa. Elisa ari gutambuka, murumva yarananiwe urugendo rwose. Ahantu yagiye anyura twahavuze, Gilugari, aratambuka agera i Beteli, barongera barazamuka bagera i Yeriko, baragenda bagera kuri Yorodani, arongera n'urugendo rurerure. Ngo abahungu b'inkunguzi utamenyana baturutse bo muri karitsiye baraza baramubona umusaza yitambukira, ngo yari afite uruhara. Barangije baramutuka, ngo zamuka, bakajya mutuka. Gaze mubwira, hari abantu hano hanze bashaka kwidentifya, bavuga umuntu bashingiye ku kibazo yahuye nacyo. Ku izina ry'umuntu urizi, wampamagaye mu izina ryanjye, kuri izi niba utarizi ukariperereza ukarimenya, kuki umpamagara ushaka kumpamagara unyidentifya n'ikibazo nahuye nacyo, cyangwa ushaka kumpamagara uko nteye. Dore ka kagore kananutse, dore cya kigabo kibyibushye, cya kigabo cy'uruda, nicyo gitambutse hariya. My friend, iyo ntago ari imvugo nziza, ni imvugo nyandagazi. Uriya ni wa mugore watandukanye n'umugabo we, kandi izina rye urarizi. None se kuki nk'aba bahungu bahamagaraga Elisa wa munyaruhara we, bamuhamagaye Elisa bamuhamagaye mu izina rye, byabatwara iki? Kuki ushaka guhamagara umuntu mu izina ritari ryo kugira ngo umupfobye? Wenda ibyo yabiciyemo ni amateka, ariko siyo mpamvu wahora ubimuhamagaramo. Ntabwo wabimuhamagaramo, kuko ubuzima burahinduka. Nta n'impamvu yo kumuhamagara muri ayo mazina atari meza. Ubaha umuntu, ni uw'agaciro. Niba utazi izina rye ry'umwimerere, riperereze urimenye. Niba utarizi, muhamagare, umusuhuze mu izina nk'umuntu w'agaciro, ariko wimuhamagara mu izina ridahesheje agaciro. Ingaruka rero ni izi. Elisa yararakaye, arangije arabavuma. Ntabwo mvuze ngo uvuma abantu, yararakaye, yarababaye. Haje amadubu rero, idubu rishwanyaguza abahungu 42. Ntekereza yuko ibiriyo byabaye byinshi muri iyo karitsiye, kubera yuko hejuru y'umunwa, akanwa kawe, burya abantu benshi usanga babayeho mu buzima bubi, naho no kubera amagambo atameshe bavuga ku bandi.
nta mugisha uburimo. Nubwo umuntu yaba ari mu bibazo, muvuge mwatureho amagambo meza, kuko ubuzima burahinduka. Ikindi nshaka kongera kuvugaho ku bantu bakunze kuvuga ku mazina, bahamagara abantu amazina atari meza, bashaka kubanyega no kubapfobya aho bari kugira ngo babasuzuguze abandi bari kumwe nabo. Na Yesu byamubayeho. Reka turebe muri Yohana igice cya mbere umurongo wa 46. Yohana igice cya mbere umurongo wa 46. Yohana igice cya mbere umurongo wa 46. Ahangaha tuhabona ngo Filipo na Natanayeli bakurikira Yesu. Bukeye bwaho Yesu ashaka kujya i Galilaya, abona Filipo aramubwira ati nkurikira. Filipo uwo yari i Betsaida, umudugudu w'iwabo wa Andereya na Petero. Filipo abona Natanayeli aramubwira ati uwo Mose yanditse mu mategeko n'abahanuzi bakamwandika twamubonye, ni Yesu mwene Yosefu w'i Nazareti. 46. Natanayeli aramubaza ati mbese Nazareti hari icyiza cyahaturuka? Filipo aramusubiza ati ngwino urebe. Yesu abona Natanayeli aza aho ari amuvugaho ati dore umwisirayeli nyakuri udafite uburyarya. Natanayeli aramubaza ati wamenyeye he? Yesu yamubaje ati wamenyeye he? Yesu aramusubiza ati Filipo ataraguhamagara ubwo wari munsi y'umutini nakubonye. Natanayeli aramusubiza ati Rabai cyangwa se Rabi, uri umwana w'Imana koko, ni wowe mwami w'Abisirayeli. Hari ukuntu abantu bishyiramo ahantu bakumva yuko nta cyiza cyahaturuka, bakaba bahafite izina ryaho. Nk'uyu Natanayeli n'abandi benshi bameze nkawe bari bashyizemo yuko i Nazareti nta kintu cyiza cyahaturuka. Kubera iki se? Kuki se wumva yuko wowe aho wavukiye ariho ibyiza bigomba guturuka gusa? Wavukiye ahangaha, waturutse muri iki gihugu, we kuko waturutse ahangaha ni mwebwe, donc ni mwe mwize, ni mwe mugomba gutunga. Umuntu yatunga kuko mutakuriye muri quartier imwe ngo yabivanye he? Wese wabivanye he? Kuki wumva ko abi Nazareti bo hatavamo umuyobozi? Kuki wumva ko i Nazareti hatavamo umudokiteri? Kuki wumva ko i Nazareti hatavayo umukinnyi w'umuhanga watsinda ibitego? Kuki wumva yuko ibyiza byose bigomba kuva iwanyu? Erega na nyina wundi abyara umuhungu, my friend. Why? Kuki wumva yuko igihugu, hari abantu bumva ibihugu bikomeye cyane, ibintu byose nibo bagomba kubikora, byaturuka handi ugasanga babigizaho impungenge ngo kubera iki ngo byakozwe? Kubera iki? Why? Uwimana idakunda se ninde? Uwimana itagirira neza ninde? Aho umugisha utaturuka se ninde? None ibirori Imana ibikora kugira ngo hinyuze abantu. Niyo mpamvu n'abantu mu gihe cya Yesu bibwiraga yuko azavukira mu muryango umeze gutya, kwa kanaka, azatunguka ahantu hameze gutya, bidentify umuntu uravukira mu muryango batakekaga. Uzatungurwa mu buzima bwawe. Nugira expectations zo kumva yuko ibintu bigomba kugenda gutya nk'uko ubitekereza, uzatungurwa. Ni Nazareti hava ibyiza, my friend. Ni Nyamijose hava ibyiza, ni Gikondo nk'uko ni Nyarutarama haba ibyiza, ni Kagugu n'izindi quartier nziza. Reka ze nkubwire no ku Kimicanga, kaze nkubwire na Sodoma, Igikondo havayo minister yavayo rwose, kugira ngo n'abahatuye bumve yuko batasigajwe inyuma n'amateka. Oya, buri quartier yose havamo umuntu muzima bitewe nuko yitwaye kandi akaba afite ejo hazaza. Yego, hari quartier nziza, hari n'izindi usanga zitubatse neza, ariko watungurwa ahantu hose hava umuntu, ahantu hose hava umuntu w'ingirakamaro. Ndagira ngo ibyo bintu mbikumenyeshe, kandi nankuraje umuntu waba utari mu buzima bwiza, utari mu nzu nziza, utari muri condition nziza, ashaka kuba atari wowe, ako umwana wawe akazaba ari we uba igisubizo cy'ejo hazaza. Uyu munsi rero ngewe ntabwo nkubwira ngo wamunyaruharawe, ntabwo nkubwira ngo ndakubwira ngo ahubwo komera wowe kanaka, komera
komera uri intwari, komera uri umugabo. Nk'uko umuntu ari muri siporo bamubwira bati courage, komeza, zamuka, esprit, ndakubwira ngo komera. Mu buzima duhura nabwo ntihabura kubamo ibibazo, bien sûr. Niyo habayemo ibibazo nawe ndahuye n'ibibazo, reka mbivugeho neza gatoya. Please, umuntu najya ahura n'ibibazo ari yabyiteye cyangwa se yabitewe n'ubuzima ducamo, ujye uvuga uziga. Ntuzi icyo Imana imuteganyirije. Ahuye n'ibibazo uyu munsi, si umwanya wo kumuseka no kumwishima hejuru. Noneho hari ukuntu bahura n'ibibazo, reka mbivugeho gatoya. Reka dusome muri Luka ibice 23. Luka ibice 23. Luka ibice 23, mbabwire aya magambo narayasomye arantangaza. Hano havuga iby'urupfu rwa Yesu. Aya magambo turera ku murongo wa 33. Umwana yabona no muri Matayo ibice 27 umurongo 32 kugeza 44, Mariko ibice 15 umurongo 20 kugeza 32, na Yohana 19 umurongo 16 kugeza 24. Ariko nibanza no kuri Luka ukuntu we yabyanditse. Hano baravuga ngo babamba Yesu bamushinyagurira. Nuko bageze ahitwa inyabihanga, bamubambanaho n'abo bagome, umwe iburyo bwe n'undi ibumoso. Yesu aravuga ati, data ubabarire kuko batazi icyo bakora. Bagabana imyenda ye barayifindira. Abantu barahagarara bareba. Abatwari nabo baramukoba cyane bati, yakijije abandi, ngaho nawe niyikize niba ari we Kristo watoranijwe n'Imana. Reka mbisome neza, nuko bavugaga. Yakijije abandi, ngaho nawe niyikize niba ari we Kristo watoranijwe n'Imana. Oya niwe waducagaho ngo yujuje inzu, ngo abana be yabohereje hanze, none bamutereje cyamunara, ubusa azongera kugaragara gute? Oroshya, shyira ballon hasi, shyira ballon hasi. Na Yesu baramushinyaguriye. Aba ni abatware, ni abakuru b'imirenge, ni abayobozi bari aho ngaho, baramushinyagurira. It's okay. 36. Abasirikare nabo baramushinyagurira. Seriously? N'umusirikare wakoze imyitozo vraiment afande muzima. Oya ntago ari byo. Bamwegereye bamuha inzoga isharira. Nyumvira n'ukuri. Bati, niba uri umwami w'Abayuda ikize. Hejuru ye hari urwandiko rwanditswe ngo uyu ni umwami w'Abayuda. Umwe muri abo bagome babambanywe aramutuka ati, so we Kristo ngaho ikize natwe dukize. Ariko uwa kabiri aramusubiza amucyaha ati, no kubaha Imana ntuyubaha. Uri mu rubanza rumwe n'urwe. Twebweho duhowe ukuri, tukaba twituye uhwanye n'ibyo twakoze, ariko uyu nta kibi yakoze. Nuko abwira Yesu ati, mwami uzanyibuke ubwo uzazira mu bwami bwawe. Aramusubiza ati, ndakubwira ukuri yuko uyu munsi turi bubane muri paradizo. Yesu ari ku musaraba, abambanywe n'ibisambo bibiri. Abahisi n'abagenzi barimo barashinyagura, barimo baravuga amagambo menshi, baravuga. Ariko mana yanjye umuntu ahuye n'ibibazo abantu baravuga we. Abantu baraduhira, bakavuga mu gitondo, bakavuga saa sita, bakavuga uburyo ubuzima burangiye, bakavuga uburyo atazongera kugaruka, bakavuga uburyo ibintu bye birangiye, ubucuruzi bwe burangiye. Sinzi ibibazo uri guhura nabyo, sinzi ahantu ubambye. Hari umuntu aca mu buzima ugasanga arabambye kabisa. Imibereho ugasanga urabambye, ugasanga ubambye. Abantu uri mu bibazo bitandukanye. Ariko ikibazo gica intege cya mbere ni amagambo abantu bavuga. Muri uyu mwanya agenda akubwira ngo komera, ihangane. N'ibibazo warabyiteye, vanamo amasomo, ariko ntabwo ari iherezo ry'ubuzima bwawe. N'ejo bundi uzongera ubeho. Bishobora kutamera nk'uko byari bimeze neza mbere, ariko ndakubwira ngo hariho ibyiringiro. Hari umugabo w'inshuti twaganira ubushize ancira umugani wamfashije cyane, nawe ndawukubwira. Yarambwiye ngo igunira ryabitse umunyu ntirishiramwo uburyohe. Igunira ryabitse umunyu ntirishiramwo uburyohe. Kaze nkubwire, umuntu wigeze gutunga
ifaranga naho yahomba ibintu kamera ujya ko ntajya ashira ntabwo uburyohe ntabwo bushira ujya kubona ukabona ari ukuntu yongeye yubuye umutwe hari ukuntu umuntu wabayeho naho ubuzima bwamera nabi yongera kwiyuburura hari ukuntu uburyohe buzongera bukagaruka nshuti kuko hari umunyu wigeze kugira iryo gunira ryawe icyo cyunyunyu hari ukuntu inkura n'iryo gunira yanyagiwe ukabona inkiri kurwana naryo iri kurya ni wa munyu umuntu wigeze kugira ubuzima nubwo byagaragara yuko yacuye yageze mu bandi hari ukuntu avuga ukumva yuko afite akantu ikintu kimbabaza rero nuko abantu bapinga abandi babaseka bo abari n'abatindi nyuma ya kuko wa wundi bari kuri level imwe we ntaga musebye kuko aziko nayo ibyo bibazo yahora nabyo umutindi uwinyuma umukene ahubwo ni nawe umutega iminsi mwesibira urunguka ikizi ibibazo byangiye kubiririmba kubitaranga urunguka iki nta kiro wiyongeraho urakomeza kureshya ukureshya uburebure bwawe nubwo ngubwo ntago inzu yawe ifite ibyumba bibiri za kwiyongera ngo bigire bitatu ko ravuze amagambo menshi ça sert à rien nta kintu bimaze urimo apfusha umwanya wawe ubusa nta kintu bimaze none se ubu Yesu aba bamutukaga yego wase waravuze ngo urusengero ngo warusenya ngo wararwubatse ngo wakongera ukarwubaka ngo mu minsi 3 none se kunyuma yaje kuzuka abo bamushinyaguriraga byaje kugenda gute ko yazutse se akava mu gituro akajya no mu ijuru ko basigaye hahande bari so what so gushinyagurira umuntu nta kintu bimaze so I encourage you umuntu najya ahura n'ibibazo udashoboye kumuvugaho amagambo meza at least uceceke uvuga amagambo meza yubaka niba utabishoboye ugenda wifungirane ariko wibivuga mu bantu so I encourage you ndagira ngo iki kintu kitujyemo turi muri societe igoye aho abantu usanga bavugana amagambo mabi nujye unakora na critique ujye ukora mu buryo bwubaka buri constructive ntabwo ibintu byose bari byiza ariko hari uburyo wagaye umuntu mu kinyabupfura utarinze kumwita amazina utarinze gusebya haturuka utarinze kuvuga ibibi oya ukabikora mu buryo bw'icyubahiro utarinze kumuvanaho ibyiza Imana yamuhaye reka nsoze basomera ijambo rimo Abatesalonike ba mbere ibice 5 umurongo wa 11 aya na magambo Paulo yandikiye Abatesalonike ba mbere ibice 5 hanyuma byibuza abantu bagira gahenge ubeho nubwo wahura n'ibibazo uvuga uti mfite abavandimwe mfite inshuti zimba hafi zikankomeza zikambwira ngo komeza muri uru rugendo kuko ibiri kumbaho uyu munsi nawe ejo byakubaho nibitakubaho bizaba kuri mushiki wawe kuri murumuna wawe cyangwa kuri mukuru wawe niko bimeze isi irazenguruka Bibiliya iravuga ngo nuko muhumurizanye kandi muhugurane nkuko musanzwe mubikora mu cyongereza haravuga ngo therefore encourage one another and build each other up just as in fact you are doing therefore encourage one another and build each other up mukomezanye mwubakane ubaka umuntu wimusenye mushyigikire mubwira ijambo ryiza bamubwira uti komera turi muri uru rugendo shikama wicika intege ndi kumwe nawe ndabana nawe ndagenda Imana yagiye ibibwira yiduhaye amasezerano menshi Imana yakubwira iti ndi kumwe nawe naho byamera gutya nzaba ndi kumwe nawe uko niko Imana ishaka yuko tubana niyo magambo nifuriza uyu munsi kugira ngo mu buzima tubayeho wumve ko utari wenyine sinzi ubuzima ubayemo ariko genda kubwira uyu munsi ngo esprit courage wicika intege uyu munsi bimeze nabi ejo bizamera neza naho bitamera neza n'ejo bundi haracyari indi minsi komeza wirukanke na esprit nziza kandi abakubwira amagambo mabi
ubatera umugongo ukomeza urugendo rwawe. Hari Imana ikubwira ngo ndi kumwe nawe kandi ndagukunda. Abakwita amazina bitewe n'aho wavuye, aho waciye, ubuzima waciyemo, ubima amatwi, hari Imana ikubwira ngo nguyu mwana wanjye nkunda kandi nkamwishimira. Imana iri kumwe nawe, nta kimubisha yabasha kugutwara. Kugira umunsi mwiza, Imana ikomeza kubagira neza.